Ndagenda Ntaho pe. ujya. Chéri, ndagenda. Ndakwinginze pe, mbabarira umvire mu buzima rwose. Niba n'ibyo wantanzeho byose pe uri kubyicuza, wenda ubwire nzabikwishyura. Oya, ariko njye ntabwo ndi kukwishyuza. Gusa ndagira ngo nkubwire ko njye mfite uburyo bwose bushoboka kugira ngo utazajya kure. Ego mwana, kutarwiyambitse ni amahoro mukobwa? Ma, ntabwo mbwiyambitse pe. Wowe urinde ubwira umugore wanjye ngo yiyahure cyangwa kwica? Eh? Nta soni? Niko sha, uzi ko umukobwa wanjye yajyaga ambwira ko abayeho mu bucaka nkagira ngo arabeshya? Rwose nimumbabarire ntukuri, ntabwo nari namenye ko nyine ari mwebwe. Ahubwo se muranywa iki? Turanywa iki? Kamwe basi. Mwana, aratinyuka Peter, yiyita se wakubyaye. Ngewe muzihe? Nigeze mpura nawe? Ngewe uriya muvuno dore niba namwita impongo, niba namwita isha. Nkabona arakariyumanganyije, nkabona nyine sinzi ibintu byabo, uri kumva? Iratangira kontorora ikirenge cye, uko atera intambwe ajya kugikandagiza, ajya abanza cekinge neza. Ariko papa, uzi ko kuva twatangiye kuganira urimo uratuma ntekereza ibintu byinshi. None se iyo umbwira ngo ibyo byose urimo ubivuga, hari umunsi bwari ntarongoye? Nta mpamvu yo kuvuga ngo ndafata umwanzuro byihuse. Ndaba ndi kwirukanka n'ikizi, ndajya kuzana umugore se urumva undi umusore wa wundi ubiharaye uvuze iki? Mbona no kurongora ushobora kuba utarongora se wagira ubushake gute n'induru zonyine muhorana n'ibiki, ngo wowe usa nk'umuntu urongora koko? Nsa n'umuntu uri aho ngaho. Uzi ko ntawe utaniye n'umuntu ujya gutukunda akamuvuga ngo yewe ngo umeze nk'umuntu utaniye kabisa. Mva noneho wowe nimba ushaka kumenya ko ndongora, uzabitesitinga, mbanze noneho nicurangire ngenda nkubite tonori, ngaruke muri soprano, ngaruke hehe, wowe uzatesitinga noneho umbwire ati ngwino hano. Reka reka, we ntabwo natuma untesitinga. Wowe konesha umwanya wagiye ubuze. Nta kuntu umutwe wawe wacitse agahanga kayeze urajya gutesitinga. Niyo no gutesitinga ibyo wawe byarakunaniye, ngo ni njye Pamela uzatesitinga? Imugayo nyayo arizo, kandi ubwo busa ubutumbi buriya. Rero maze nkubwire cyangwa reka mwihorere. Uvuga abatari ubutumbi rero, igaragaze werekane ko uri umugabo, tubone nimba utari intumbi. Kwigaragaza ni ukuba nagenda ngasezerana n'umugore umwe. Gusezerana n'umugore umwe nyine. None se ni gute umuntu w'umugabo ananirwa gufata imyanzuro? N'abasezeranye birabacanga, amadivorce nayo akaza. Ariko reka mbanze nkubwire papa, sibyo? Wakoze nyine kunganiriza. Gusa buriya abwirwa benshi akumvwa na bene. Ni ukuvuga ngo mu menshi wavuze nanjye numvishe mwayanjye, sibyo? Reka ntangire ndebe akantu hano, ndebe n'amafaranga wenda nimba nabura n'amayinite ngahamagara umuntu wo kumuhamagara, sibyo? Ariko turi kumwe, sibyo? Uwaguherekeza? Mu nzu se? Kugura amayinite ku muhanda? Nyine reka mbanze ndebe amafaranga. Ahubwo se keka mubaze nsubize, buriya wajya wakumbeshyira wumva ugamije iki? Wambeshyiraga uzi ko tutazongera guhura? Wumvaga biri bwagende bite? Wumvaga ari ahandi uri bwatahe? Wumvaga mu by'ukuri wari ugamije iki? Nasi ubwo duhuye urwaye iki? Ahubwo ndamubwire Bera, nakubeshye nabipanze, sinabivuze ari uko mbonye bof ahari. Ni umupangu nari napanze, ubwo ntabwo byantunguye nyine, nari nabipanze, kari agakino kanjye. Ngo bikumarire iki se? Ni Raki wari wagutumye? Ariko ubundi kereka mbanze nkubaze. Ure Raki mu kanwa kawe. Ubundi weho na Raki muvuka hehe? Njyewe njya nibaza umubyeyi babyara n'ubugome mugira bikanshanga. Ujye ubyihanganira nyine, ubwo niko turemye. Wowe ugira umutima mwiza cyane. Niko muremye, nta kibazo. Mujye mupanga nanjye mpanga nyine. Ubwo niba mushaka ko tuzajya tubana nyine dukorerana ubugome, buryo twajya tunabikora nabyo nta kibazo. Nase ubwo ari twebwe ari nawe, ninde ushaka uba ushaka guteza amahane? Ari njye na Lucky, ninde uba ushaka? Ari njye na Lucky, ari nawe? Ninde utangiza amahane muri Ninde utangiza amahane? Ese umuntu yabakoreye ikintu kibi namwe mugomba kumwishyura, cyangwa ari ikimenyetso cyerekana yuko mba nabakoreye ibintu bibi? Mbese ubikora n'uwo ubikora ku bushake kugira ngo tugukorere ibyiza. Sawa, noneho ubwo ngubwo reka tujye noneho twese tubikora, noneho bibe kimwe kimwe. Maze byaba ari byiza, uzi ukuntu byanshimisha? Cyakoze murashoboye. Maze rero ugatangira ngo harimo kumbwira ngo erere, ngo yamuntumyeho, ngo ibiki n'ibiki. Ubwo si ibyo ngibyo wabivugaga mu by'ukuri wumva? Mbese ntabyo wari wambwiye? Nese kuba nari nabikubwiye, nari nagize ngutuma ngo ugere ujye kubivuga, ko twavuganye kuri bwabikore mu ibanga? Nagutumye yuko uri bwajye kundaguriza ngo Mbese ubivuge. Reka nkubaze Bera, ukuntu urinjije wari kubimbwira. Uri kubona ndi akabati, ndi teremunsi, ndi isorori, ndi iki? Nuko ku buryo muteye burya. mbikubikira nkabibyimbana mu mutima, kandi hari umuntu nakagombye kubibwira. Nuko muteye. Cyane, ubu nabimenye. Cyakoze sinkubonye urambonye ke, ntabwo nari mbizi mu by'ukuri. Niba utari ubizi rero ubimenye. Kuba umuntu yakuganiriza ikintu nyine ukamwereka yuko mwabaye inshuti, mbese iyo hari ikindi ugamije. Maze ubu Ariko wowe se oya, ntabwo nakurenganya. Wowe ko hari igihe tuganira ngo ndi umupampe, ngo ndi igi, ntabwo ntashira amasaha 2 ukaza kunyita umukozi, ukaza kunyita ukambwira ngo ndakubangamiye, ngo ushaka ko nta n'ibindi byinshi. Wowe se ntabwo tuba twaganiriye neza unsekera? Kuki njyewe ntakwereka umugi? Erega ibyo ngibyo biba nawe ari uko nyine mbona watangiye kumpinduka, uri kumva? Nanjye rero nta kundi kwidefanda nawe mfite. Niba ushaka ko nsuzugura mukuru wanjye, nkaza kumva ibyo umbwira, ubundi ukanshuka, ukanyobya. Nkushuka se nawe nkushuka? Umuntu ashuka undi gute? Mwese ibyo ngibyo uba umbwira ni ukuri, nibyo wagakwiye gutoza umwana nkanjye. Ese chéri, ariko rero ndabona uje umwenyura, bashobora kuba bagoye ku mafaranga, Ahubwo zana hano njye guhaha. Nta kindi rwose, waza kunsuhurisha erega. None se nari kukubaza iki se, ko tubana muri iyi nzu, ko turarana? Urumva ikindi twari kuganira hari igiti atari ukukubwira nyine ngo zana amafaranga njye guhaha? Abagore nimutana no guhaha. Ubu buri gihe uko mpagurutse hano wumva ngiye kubonana na mabuja, uzajya uhita wumva ko agiye kumuha amafaranga. Gusa nuko menyere ko iyo wayabonye ugenda ukagura ibirundo by'inyama, ukaza ukarunda hano muri uru rugo, ukagira ngo wenda tugiye gukora resitora tujye ducuruza. Ariko inzoga se nakubeshya, hano mu rugo biba byuzuye. Nyine mbagira ngo numve. None se ubundi ko mbikora, ubundi urumva guhaha kurenza uko ari ukuru? Guhaha kurenza uko ari ukuru? Ariko kugenda ugafata ibintu, ukugenda ugafata amafaranga ukahafisha ubusa, kandi ugahaha ibintu bingana kuri ukazanuka, none se nta mafaranga aguhaye? Ibyo reka tubyihorere. Njye mvuye kureba mabuja, hari ibyo twari tugiye kuganira. Ibiki? Kandi ibyo tugiye kuganira, ibyo twaganiriye ntubimbaze, ntabyo mubwira. Mu buki kiri? Agenda. Ntabwo ndi umugore wawe. Akazi wakora, ibintu waganira, mugiye kujya muryamana se? Narakuvumbuye sha, narakuvumbuye. Nsigaye nganira ibintu nawe. Nako se ubundi wowe ntubizi? Ariko biterwa n'ibyo ari byo. Ubu rero nta kintu ndi bugutangarize. Nakubwiye ngo ako kazi wumva udashaka kumbwira ni kazi nyabaki? Rwose umva, nagufatiye icyemezo kandi nagifashe bitewe nawe. Ubu ndakeka n'ibyo dukora hano mu buriri ugenda ugashyira. Nakubajije ngo mbwira akazi udashaka kumbwira. Yagusabye ko muzajya muryamana? Ntabwo ari kuri kunsubiza ako kazi numva udashaka kumbwira. Nta kintu nkubwira kuko ntibinakureba rwose pe, kandi ubyihanganire, uri kumva? Ni akazi niko ngiye gukora. Kandi ikindi, aho ubundi kuki uhita uteninga ku bintu byo kuryamana? Kuryamana ubundi ni igiki? None se ubu Ubona utihagije ku bintu nkorera wowe? None se ujya wowe, uwo muntu wanshubije inyuma we wamubonye? Umuntu wagize pe? Iyo nyine njyewe banze ko ninjira. Nyine wewe impamvu bari bakubonye nyine tu, uburyo bakubonyemo nawe urabizi. Wamuhasanze? Oya, nta nubwo ari naho twaganiriye, twihuriye ahandi hantu turaganira dusanzwe duhurira. Ikindi kandi n'uwo muntu iyo nkamusanga cyangwa iyo njyewe wenda nkamusanga, ntabwo njye se wahamagara kuri ndari. Ariko wajya ureka kwiyemera wa mugabo we. Eh? Wajya ureka kwiyemera. Eh? Ngo yaguhagaye karinde. Ubwiyemezi bwawe nibwo buzagukoraho ugiye burarekana nabikwibwira. Rwose. Ubwo se ugiye bakahagucira umugongo, wavuga yuko ugiye guhanganira mu rugo rw'abandi ari iwawe. Buriya kereka mubwire, ntabwo uzi Bera uwo ari we. Ndaje nkwereke yuko imbabazi watumye nsaba, nkwereke yuko byambabaje. Wowe oya, ndi bwakore ku buryo ushobora kuza kubyishyura. Aho kumbi se wanazimusabye? Yo, ntabwo nari mbizi, biranshimishije cyane. Ahubwo reka nkubwire Bera, ibintu navuze nyine nabivuze nzi ko uri buze ugatangiza intambara, ubundi njye nawe tukarwana gutyo. Uje birantunguye cyane, nzi ko uza ushaka kurwana nyine unsumira, nari mbyiteguye. Mbabwire, ntege amatwi yumve neza. Urukundo. Ibyanjye mbitwara gake, uri kumva neza? Ntabwo naza ngo mpite muhuka wenda ngo nkusumira nshaka kurwana nawe. Hoya, ntabwo ariko bimeze, ngomba kubigenza gake cyane ubundi nkakwereka. Reka da. Eh. Ngaho tangira rero urugamba rwiza. Ntabwo najya ku rugamba mpanganye namwe, reka reka. Kandi arirwo urimo. Ah, sinzi uko nabikubwira, ariko weho narake burya njye. Ahubwo umve nkubwire Bera, aho uberagajwe n'ibyo ngibyo urabimbwiye, kandi nabyo ndagenda mbimubwiye. Umubwira nushaka ugenda ubivuge, bimbwiye iki se? Bwo yibwiye ko nagiye kuzimusaba kuko zarimuye cyangwa byari iki, musaba imbabazi ngera umva. Umva, nawe nari mbizi ko wazimusabye utabikuye ku mutima, kuko iyo baba babikuye ku mutima ntabwo baba babikubwiye. Ntabwo uzi ikipe uri gukina nayo. Reka nkubwire, ubu ngubu ugiye kujya wabona yuko waba uhisemo nabi, uri kumva neza? Ugiye kwicuza impamvu utahisemo uruhande rwanjye ukajya ku ruhande rwa Raka, kandi nyamara iyo baraje ku ruhande rwanjye ibi byose ntabwo byari kuba bigiye kukubaho, uri kumva? Nkubwire Bera, reka nkubwize ukuri, we ntabwo najya ku ruhande rwawe. Aho kugira njye ku ruhande rwawe wenda nanakipfira bikarangira. Ku icya mbere cyo sinkuzi, icya kabiri twamenyaniye hano, kandi nkubwize ukuri nkuvireyo, uko utankunda nanjye niko nanjye ntagukunda habe namba. Nizeye ko icyo Nkunda ko cyumvise. Tugomba kubwizanya ukuri kose, uri kumva? Okay, ntabwo nkunda nanjye sinkukunda, bitwaye iki se? Ni byiza. Ubu noneho tugiye kujyaho ewana, tujyeho noneho duhangane weho na mukuru wawe, kuko ndabona gukomeza mborohera aribyo bituma mukomeza kunterera, munzamuka mukakamfata nk'uko mwishakiye. Ngo nanjye ndabyiteguye rwose, zinga umupira nanjye ndazinga undi, ubundi turwane. Ariko we na Rake mwumva mwizeye iki mu by'ukuri? N'iki gituma kibaha courage mukumva ko mugomba kwiyumva bigeze aho ngaho? Twizeye iki? Twizeye imbaraga zacu n'ubwenge bwacu. Mufite imbaraga, mufite n'ubwenge. Mubibona se? Umva, njye nzabarwanya ndi umwe, uri kumva? Mwe si muri babiri. Kandi uzadushobora. Oya, urugamba njye nzarwana ndi umwe, kandi ngomba kubashyira hasi nkabarambika hasi mwese. Reka rero nkubwize ukuri wa mugabo we, aka kazi wumva ugiye gukora utakambwiye, nihagira ikibazo kiramutse kivuka wenda kuri ako kazi kawe, wenda bikajya nko hanze, ngewe nzakwigarama mvuge ko n'ibintu byose ukora nta n'ibyo nari nzi, sibyo? Ariko muri bimbwiye ukabinganirizaho, mfite n'uburyo nabigenza nyine nkabidefana. Ariko ubwo udashaka kubimbwira, bika rwose imari yawe uceceke, ni ukuri. Uri ukuntu ujya unyita? Nkwita gute? Ngo ndi umugambanyi, uri kumva? Uri iki se? Ngo ndi umujura. Uri iki? None mbikubwire ugomeze unyite uko ushaka. Umva, nta kintu nemerewe kuvuga muri uyu munwa wanjye. Ikindi kandi uriya waramfashije cyane, uri kumva? Waramfashije kubikubwira ngo bivemo n'ubundi ukabivamo, kuko hari igihe wari kubizira cyangwa nanjye tukagendera rimwe, ariko ubu ngubu ngiyeho ugasigara byaba ari byiza cyane. Ikindi kandi, uri kumva? None se reka nkubaze, ukekaho kutabimbwira n'ubundi mbewe ko nta kintu cyiza wakorana na Bera ngo kibe ari ikintu kizima? Reka, wowe na Bera nta kintu kizima cyabavamo, mwa bantu mwe mwese muri abagome, eh? Ariko nanabimbwiye nibura nakugira n'inama. Reka hari aho buriya ashobora kukuroha, wenda nkaba nakugira inama nkakwereka uburyo ibintu byakorwa. None urabicecekeye, wumviye nyokobuja, uracecetse, umugore washatse uramuhisha, sibyo? Kiri nta kibazo mpisha. Ya, nibyo nari ndi kukubwira. Umva Soso, nta bufasha bwawe ngikeneye. Umva, nta bufasha bwawe ngikeneye muri ibi bintu. Ndekera akazi, undekere ibyanjye, umenye ibyawe nanjye menye ibyanjye. Wenda tujye duhuzwa no mu rugo nyine, keya nguhe n'ibindi, nguhahire nyine, ubyare, mbega ukore inshingano zawe z'urugo, ariko iby'akazi kanjye byo ubireke. Reka mubaze, nta kibazo kubimpisha bwoke, bimpishe uko nguko arimo aragushuka ukanga kubimbwira, sibyo? Ndika bundi nuramuka ibintu byanyu bigiye ahagaragara, azakwitakana avuge ko nta hantu na hamwe anakuzi, cyane cyane ko Bera akoresha amafaranga, nta n'uwaza avuge ngo uri uri iki. Wenda ibi byose niwe ubyihishe inyuma, ariko kubera ko wanze kubimbwira, gihore. Gusa nzi ko hari igihe tuzagera igihe ukambwira, Kandi igihe ntakigukeneye. None se reka mubaze madamu, wenda kuvuga ngo nabikubwira ngo ukangira inama n'ibindi, ko ntabikubwiye, hanyuma nyuma ibyo byose nibibaho nimbikubwira, uzanyitangira umbere Yesu nibamfunga cyangwa n'ibiki, uzaza uwo mbere igitambo? Oya, ntabwo nakubera igitambo, kandi nubwo nakubera Yesu njye ntabwo nakwitangira, sibyo? Ariko nibura ushobora kubinganiriza. Reka, uriya mugore ni umugome, njyewe ndamuzi. Ashobora kuba yagucuka akakubwira nk'ikintu, akakubwira ati ntubibwire umugore, kwa kazi yuko nyine ntakwifuza ko hari ikintu kibi kiba ku mugabo wanjye, nawe ukumva ko ari urukundo agufitiye. Nyamara burya Bera muhujwe n'amafaranga, nta rundi rukundo cyangwa nta n'ikindi kintu, ni uko umukorera akazi akakwishyura. Nyamara burya wowe urimo urashyira ubuzima bwawe mu kaga kandi utabizi. Nyine hari ikintu kimbabaza iyo uri kwita mabuja ngo ni umugore. Uzi ko umukoresha wawe akubitira so? Ariko muraryama, muraryama. Wumva ukuntu ubwenge Muraryamana, ko mba numva iyo buri gihe ndimo ndakubwira ikintu mba numva umushyigikiye, muraryamana ngo mbimenye? Rero Keza, mvubwire, sibyo? Gusa ndumva nta mpamvu yo kwirirwa nterana amagambo nawe, ariko ngiye ikintu nyamukuru kinzanye aha ngaha, nagira ngo nkubwire yuko ibyo wakoze bitanshimishije habe na mba. Maze nicyo nashakaga. Ibyo nakoze nabikoze kugira ngo nkubabaze. Ikindi, igihe wambwiraga ngo ngende nkurebere telefone ya Lucky mu cyumba, nkakubwira ko ntazi ko anayifite, nari mbizi neza ko ayifite. Wari umupangu wanjye. Kumva rero ibyo uri kuvuga ngo byakubabaje, njye biranshimishije cyane kuba byakubabaje, kuko byose ni njye wari wabiteguye. Nari mbizi neza nyine yuko ugamije nyine kugira ngo mbabaze ari weho nyine, nta wamushaka nyine ngo nishime aha ngaha mu rugo, ariko muribeshye cyane. Gusa reka mwumve impande, nakomeza guterana amagambo nawe. Kandi Gusa umenye yuko nyine byarangiye, ariko umenye yuko murye mishya. Sha, biranshimishije cyane kuba wababaye. Niyo mpamvu wari urimo undeba ikijisho kibi, ngakomeza ngashyiramo umunyu. Ukahaserera neza kugira ngo urebe ko wakubita n'urushyi. Ntabyo rero wari kubona rwose. Ariko reka nyine wihorere, ntacyo, komeza imirimo yawe, nta kibazo. Gusa umenye ko nyine bitashimishije. Byiza cyane. Ariko unabitekerezeho, sibyo? Njyewe ni umwanya wanjye ku bintu byakubabaje, ahubwo uwo mwanya nawusereburamo. Sawa, ntaribi wanjye. Uriya ari kuza kuntura agahinda, ndi nyina se? Nta n'isoni. Ariko ubundi reka mubaze madamu, amafaranga urya, wambara, wisigamo, ayo mafaranga ubona ava? Ngomba nava? Eh. Urayakorera. Ndayakorera, nyakorera nyine, nyakorera kwanjye. Umva nkubwize ukuri, Kirere, n'ubu ngubu kano kazi ntushaka ukareke, ntuzongere kujya kumpahira. Ariko kugira ngo ukomeze ukore kano kazi, ariko ibyo kuba wambwira gutyo njye nta kintu birambwiye. Gusa nizere ko wa mugore yirirwa aza hano kwaka amafaranga yishyuza ntazongera kumubona aha ngaha, kuko ibibazo byiwe nawe wabikemuye. Wumvise ibyo bintu ukuntu bivuze? Wabisubiramo? Ndakubwiye ngo uriya mugore uza kwishyuza uba wagiye kwikopeshaho, nizere ko atazagaruka hano muri uru rugo. Aje kwishyuza ibibazo bye wabikemuye niba utanabyumvishije. Wamwishyuye amafaranga ye. None ko uvuze ngo akazi nkareke, ayo mafaranga uri kumbwira ngo nishyure uwo mugore cyangwa n'ibindi, ngo uri kumbaza ngo nishyure uwo mugore, ninkareke uzamwishyure? Soso, ushaka nyamara washyira agapira hasi, ukareka ayo magambo no kunca intege, ukareka nkikorera akazi, kuko n'ubundi aho si ubundi Umva, reka wakanga. nkureke da, genda rwose ukore akazi kawe. Ubundi se mbere yose ubundi washakaga iki, ko n'ubundi udatanye muri ibibazo nimba nifitiye hano uri kunesha umutwe gusa? Saraki, Karame. uzi ko ntuhuye? Gute, mukecuru? Ntabwo wananteguje. None se ugarutse vuba vuba, bimeze bite? Mukecuru, ntibibatungure cyane, ahubwo nyine hari akabazo nshaka kubabaza. Kameze gatese kandi? Nyine sindabiheraye, nyine ntimunyumve nabi pe, ariko muri bakuru kandi hari byinshi musobanukiwe njye ntaramenya. None ibintu njya numva bavuga ngo kuroga, ngo guhunika umugabo, ngo cyangwa ukamuroga ukamwibaburiraho, ibyo bintu murabizi, mukecuru? Ngo ngwiki? Guhunika umugabo ukamwibaburiraho? Urashaka kumwibaburira ku muhungu? Urashaka kundagira umuhungu? Ariko wewe umva, reka nkubwire di, nubwo ubona nkushyigikiye, turacana umubano. Niba ushaka kungira umwana igihwirihwiri ngo umugire umwana rw'urugore, uramenye urarya umuhungu usiga ibanga, urumva? Oya mukecuru, nimureke kurakara, ni ukuri. Urarya umuhungu usiba ibamba. Nta mwana yarangoye, urumva neza? Nta soni, mugire urucucu rw'urugoryi. Nibyo, ndabyumva pe, ariko ntabwo ariko bimeze, nyine nababazaga gusa pe. None se bambazaga ngo murangire aho bahunika? Bashaka kunyangiriza Oya, umwana? njye nshaka kumenya nimba bibaho cyangwa binavurwa bigakira. Ese uragira ngo numuhunika ntazamuvuza ngo akire? Shape, wari uri aho se? Shanda, bameze neza, nta kibazo. Sha, nari ngukumbuye. Uzi ko nsigaye ngukumbura we? Yego, mana, Si ibi ni ibiki? Urukundo. Nyine nagiye no kubona mbona nicaye muri salon, ngiye kubona mbona unyohereje message umbwira ngo urankeneye cyane. Yego sha, nari mukeneye, nari nagukumbuye nyine. Ya, ubwo nyine twakumburanye. Sha, ndabona rero tugiye kuzaba inshuti neza neza iwawe. Yego, Sinzi. sha. Ariko nyine urabibona ko ntanishimye. Ahubwo sha, ndi kubibona mama. Nese wabaye iki? Sha, nyine mfite akabazo, ubu nabuze nta hantu mbihera mbikubwira. Yo. Sha, nyine mfite crédit, hari umuntu mbereyemo miliyoni 6, yari yanyandikiye ubutumwa ambwira ko ari buze kuntereza cyamunara nyine ibintu. Sha, nyine ubu ndababaye, kereka nyine ungobotse ukayanguriza. Ibaze pe, uzi ko miliyoni 6, uzi ko ari kuvuga ngo niza 50 ngiye kugura ikibiriti? Umva nkubwire, Ange. N'ukuntu ngenda ntasinziriye. Mbabarira, ntukagire ikibazo, uri inshuti na Bella, Yo. sibyo? Sha, Kandi ni ukuri, merci. inshuti nibyo cyo zibereyeho. Nimba uri inshuti yanjye, ngomba kugufasha mbese buri kimwe cyose. Ndumva nezerewe ahubwo, shumva noneho ngize morale. Nkubwira akandi kantu, nyine hari umuntu wari wanyemereye 300,000, urumva? Nyine ndashaka gusohokana Ibaze Lionel. ubwo busa bw'amafaranga koko! Oya shu, nyine reka mbanze nkubwire ikintu ndi butumaze. Ngewe kuri njyewe mba numva mfite nka miliyoni 3. Cyerega ngereranyije nayo duhembwa, urumva ni inshuro nk'umunani. Birumvikana. Urumva chéri, ndashaka kuzamusohokana nyine nkamuryoshya, nkamuganiriza, nkamubwira uburyo mbere ari we mugore. Umva mubwire Ange, 300,000 kubisohokanamo umugabo wanjye umusuzuguye. Ahubwo umva, ayo mafaranga ngewe mbwire mwongereho n'andi. Ugomba kujya musohokana ugashimisha umugabo wanjye mbese nyine buri kimwe cyose ukagikora, mva ku buryo kandi azamenya ko uri n'inshuti nyine y'umuryango, turi inshuti. Nanjye erega akajyamo agaciro, akavuga ati nziranye n'umuntu ukomeye. Nyine n'ubutaha tukazanajyana. Kumva cyane rwose. Mbega byiza! None se mukecuru, ko bihise bibarakaza kandi atari ko bimeze? Erega ntabwo by'ibyo bintu ntabwo wagakwiye kuza kumbaza ngo aho bahunika umugabo se baramuvuza, baragira bati ngibyo ntabwo ari byo ngibyo ngendera murumva. Erega mukecuru, nabazaga, ni ukuri nimureke kundakarira pe. Umbaza se umbaza ikibi? Ni ibintu ugomba kumbaza? None se wagira ngo umbaze uko bigenda, ngo ugende ujye kubikora, siko bimeze? Oya, ahubwo kandi ibyo bintu njye nta nubwo natinyuka kubikorera umugabo wanjye pe, ahubwo Umva, reka mbaze nkubwire. Umva, reka urabizi. Ko ngutakazaho imbaraga nyinshi. Ndabizi mukecuru. Ariko kuki utangiye kuzana ibyo bintu byo gushaka kunyononera umwana mugira ikigoryi, urumva? Ubwo urabeho. Oya, ariko ntabwo ariko ibintu bimeze, ahubwo njye mfite amakuru y'uko umuhungu wanyu bashobora kuba baramuroze. Banduze wowe? Ntabwo se mukecuru. Wabikuye he? Ubwo murumva ari njye wabikora koko, narangiza nkaza no kwitanga? Wabikuye he? Wagiye mu bakonikoni? Mu izina rya Yesu, abo bahanya sinabazi mukecuru. Mwese wabibwiwe nande? Ni umuntu waje, umuyaga waraje urakubwira ngo umugabo baramuroze? Nyine amakuru aragenda, kandi pe ibyo bintu birashoboka 100% kuba barabikoze. Wabibwiwe nande wowe? Gute? Wabonye bimeze bite? Ni umuntu w'inshuti yanjye w'inkoramutima nizera, kandi uwabikoze ni nawe wabimwigambyeho. Uzashishoze usanga ari ikigoryi. Mukecuru, nyine ntabwo sinzi ukuntu nabivuga pe. Nshobora kuvuga yego mukanyitakana ngo mbatukiye umwana, kandi nanjye ntabwo nifuza gutuka umugabo wanjye. Ubona ari byo? Ahubwo nyine none se mwebwe mukecuru mushishoje, nyine iyo amakosa Bera akora hari ikintu amutwara se ntamureka? None se wowe nta makosa ugira? Uri umukiranutsi ko ataraguhuza n'igikuta? Ariko ntabwo nkora ngana n'aya Bera. None se reka mbaza nkubaze, none se ajya ateka? Se yateka abagore babiri bari mu rugo? None se arakubura? Kare. Hari ubwo ari ikariso zanyu? Kwacinara yeza, bibaze noneho umugabo yafuze ikariso. Umwana wanjye rero Reka n'ubuzima, reka mbanza nkubwire ikintu kimwe. Ahubwo umwana wanjye ikintu mwamukoze, mwamuteye ubwoba, niyo mpamvu mukora amafuta akabihorera, urumva? Ariko ni muzima, kuko burya niyo wamuroga mu gitondo ntabwo byajya kugeza byaba bibaye saa 2, 2:05 naba mbimenye ko wandogeye umwana, urumva? Imana ishimwe mukecuru. Urumva neza? Nari mfite impungenge pe. Aho umwana wanjye ni muzima rero, ahubwo yaratuje, urumva? Kandi atuje afite ibanga ku mutima. Ariko se nibyo mukecuru, cyangwa wenda muragira mu nkomeze agatima gusa? Urumva pe, urumva nyine ibintu bigiye kujya mu buryo, tugiye kujya dusohoka tujyane nawe n'umugabo, kugeza n'ubwo bizamukukiramo akajya yumva ko adasohokanye n'umugore we Bera nta kintu mbese atarya ngo aryame. Anje, ubundi nabonaga inshuti nkawe mu buzima bwanjye, kubera ko utaje mbere hose. Ni igihe chérie, kiba ari igihe. Ya, gusa nyine ntekereza ko ku mugani wawe ni igihe kiba kitaragera, ariko nyine umva, ntuzagire ikibazo rwose, mpari buri kimwe cyose ngewe nanakigukorera, kuko mba numva mbese kukubona nyine wishimye nanjye biranshimisha cyane, kuko naba nishimiye inshuti yanjye ibabaye nta kintu na kimwe byaba bimaze. Yego sha, murakoze ni ukuri sha. Ariko se ayo mafaranga mufite ko ari menshi mwagiye mwaho Lionel we? Sha, Ariko mba reka numva nkwigishe ubwenge, byaba ari nko shu. kurera umugabo, kandi umugabo nyine agomba kuba umugabo mu rugo. Reka nkwigishe ubwenge, njye rega ndi inararibonye, njye ntabwo uzi ko nubatse kera. None se nka buriya uzi ugiye umuha nk'amafaranga akabona ko umufasha n'ibintu byo mu rugo, ni impamo y'Imana yagukukira neza neza, ajya avuga ati: "Umugore ni uyu nguyu umfasha." Uravugisha? Umugore ni uyu nguyu umba hafi, umenya ko navunitse. Nyine nawe ukagaragaza ko ufite ikintu umaze mu rugo. Nese wajya ubyuka wicaye gusa? Urumva we mbese abikoreye ku mutwe, aravunika pe. Wajya umufasha ukamuhuhira. Wow, ariko Anje, uzi ko ako kantu uzi yuko ari byo? Ariko ako mara uzi ubwenge mana hasi, ako umugabo wanjye, ariko nayo mpamvu azi ubwenge, akorana n'abantu b'abahanga cyane. Yego sha. Ariko se ahubwo ngira inama. Ariko ubundi ayo makuru muyakura he? Erega mukecuru, ni ukuri ntababeshye pe, njye mfite amakuru yizewe yuko wenda Bera ntabwo yamuroze ibyo byo gufura amakariso no gukubura, ariko ngo yamwibaburiyeho dawe. None se reka mbanze nkubaze, yaba yaramwibaburiyeho mugasohokana? Yaba yaramwibaburiyeho agatuka agatonganya Bera, cyangwa ntabwo ko ari we yajya atonganya? Yaba yaramwibaburiyeho nta n'ikintu, nta n'ubwo muri wa rugo wahaba nta n'icyo wavuga, urumva? Nibyo se koko? Ntabwo yigeze amwibaburiraho, urumva? Bivuze ko Bera noneho ari kwipasa muremure. Aripasa muremure, niyirya gake, urumva neza? Kumbi burya. Nta. Nawe ntuzajya unapfuye ujye uvuga uti rya gake. Ahubwo mwaryaho muryagaryaga gusa murabitse ibinote byabagagiye muri banke. Ahubwo se uriya muhungu wanjye nawe yararushye, mwajya mugikora biriya binote mukamuzanira nawe akaryaho, urumva akareka kujya kwirwa mu mwonka amaraso. Umwana wanjye agiye kuzapfa ari rubebe yumye ntaso. Ariko mukecuru mugabanye uburakari ni ukuri pe, ndabona mwarakaye ariko rwose pe ntabwo naje ngiye ndi kugambira kubarakaza, nta nubwo nifuza kubabona mubabaye pe, ngira ngo murabizi. Ahubwo ngewe inama nakugira none, ugende ufate ku mafaranga umuheho, urumva neza, umuheho nawe akore aruhuke. Buriya iyo mubona haha saa sita na nimugoroba akora akazi k'intica ntikiza amafaranga n'intica, mwumva nta bitabateye ubwoba ngo murapiganwa. Reka mbanze nkubwire, ese azabagira icyizere gute muhunitse amafaranga kuri banki nawe arimo gukobeka muramwonka? Ariko umwana wanjye yari amabuye ko Namubwira anashyira amafaranga ujye guhaha, namubwira ngo nabigenza gute? Mbwira uburyo nabigenza kugira ngo atabona yuko wenda namusuzuguye nk'umugabo mu rugo sha. Ni ukuri. Mwashatse muri abana, mana yanjye mbese Yesu Kirisito. Ubwo si uzi ukuntu wabigenza nyine, akaza ukamwegera ukamubaza uko yiriwe, ukamubwira ko chéri gusa ko hari ahantu ufite amafaranga, ukamubwira umubare uti nta kintu twayakoramo, nta kintu ubona twayakoramo muri uru rugo kugira ngo nawe ayo uzabona nibura uzasange hari nta kintu mbese nta kibazo kirenze kiri mu rugo, urumva? Kandi hacamo nka weekend ukamwandikira nk'akamessage yenda nko kuva mu kazi, ukamubwira: "Chéri, umeze ute? Uyu munsi utahe kare turi busohoke." Urumva utwo ni utuntu twose two gutegura umugabo. Ushabuze ubwenge. Nuko ukamutegura akaza ari muri mood, avuga ati: "Bella, wawe uyu munsi Bella aransohokana." Urumva icyo gihe arushaho kugutekereza. Kubera iki? Twa tuntu twose umubwira, twa dukorwa twose mufatanyije gukora, urumva ntabwo yakwicara azi ko afite umufatanyabikorwa. Shamva ako kantu ma ndumva ahubwo mise nsara noneho. Umva, ahubwo arakari kwishuka cyane, noneho umva ngiye kumwegukana neza, noneho abibone fresh. Kandi ubwo nanjye ntabwo nzajya mba nicaye. Burya rero rekamusetsa, iyo umugabo ashatse abagore babiri bamushyira hagati aho kugira ngo bamwonke, ahubwo bakari ubonka, urumva, bakamutetesha, urumva neza, umugabo akagenda akabacira ahantu ikubita. Ah, mwebwe muramwonka n'imisokoro mugiye kuyiturumbuzamo. Reka njyewe mbabwire ikintu kimwe, njyewe ubu rwose njyewe nsigaye mbabarira umwana wanjye, kandi uriya mwana wanjye yaramvuye. Ahubwo ugende umbwirire Bella utaragushaka. Nta kibazo, ndabikora mukecuru. Ubwo umva ndamushaka nawe nta mafaranga barazinagira ku mabanki, ni uko murya mukoresha ibyo mwishimisha gusa, nta kindi hasi muzayagura se? Ntabwo twishimisha, ahubwo mba ntekereza iterambere ry'urugo. Ni uko nyine satani itabura kuzura umugara, ariko nyine mureke kuvunika cyane. Ariko buriya reka mbanze nkugire inama ho gatoya. Uzi ko wafata neza umugabo, ukamufata neza pe? Uzi ko umugore iyo yifatiye umugabo neza bavuga ngo yaramuroze, akamuha utuntu twashaka twose, akagira gute? Ahubwo wa wundi ukubise mu kwaha ngo nzayaku, akagenda agapfa urwaye, agapfuye, agapfana amafaranga ye. Nibyo, birumvikana mukecuru. Kandi nyine umuntu arabikosora. Erega nicyo mubereyeho nk'ababyeyi bacu, kugira nyine mujye mutugira inama, cyane ko akenshi tutaba tuzi iyo biva n'iyo bijya. Buriya wagenda ukamuha ikintu agakora, amafaranga akabasha gukora, ukamuha umushinga, wumva agakora, akagira gutya, Bera nawe akayagumya ku mafaranga ye, ejo afite kuvuga ati: "Njyewe uyu nguyu nta n'icyo amariye, ni ukunca imitsi gusa." Uramukeye byago byumva. Kandi ni ukuri iyo nama ndayishimye pe. Ntacyo, nanjye rero akantu k'akabanga nakwibira, burya nicyo twebwe tubereyeho. Iyo umuntu bamuroze, baramwibaburiyeho, nta kintu ajya abasha gukora, urumva ari aho gutyo, nta kintu abuyera gusa, nta kintu. Nta kintu abasha gukora se koko? Cyahehe. Noneho kandi ikintu ngewe buriya ikintu cyari kindakaje, ikintu cyari gitumye agahanga kanjye gakamba, nabinzi kubwira ngo wabegeye, umva, niba nari kugupfura imisatsi, niba nari kugukuramo amaso, njya nari kugukubita njono. Ndabyumva. Kuko ngewe Mukecuru. Ku mwana wanjye ndavuga. Nibyo, ndabizi pe, kandi nanjye ntabwo nabikora ku bundi nze kubigamba. Kandi njye inama nakugira ni uko mugomba kugena mukamuha umutungo agakora, ukamutetesha. Ukamufata neza kuko buriya reka mbabwire, muzi ko nta n'umwe wigeze asezerana nawe. Buriya afite kuza umukobwa umukeneye nawe akaza akavuga ati dusezerane dushinge iduka ducuruze tubeho. Urumva kariya kazi k'intica ntikize we, akakavamo nawe akagenda akicara se akajya Dubayi kurangura, namwe muturumbuye amaso hariya akayujuranga. Ariko ngo yaba agendeye ku mafaranga n'ubundi urwo rugo ntirwazamara kabiri. None se ubwo ko mwamurya gusa mukamuhekenya nta n'ikintu mumumari, none se ubwo mwamwubaka cyangwa mwamusenya? Oya reka mwigize hariya njye kwizanira n'ibijumba njya kwitekera. Ariko ntimwongere kurakara rwose. Mu kazi nanjye ntabwo nzajya mba nicaye, nzajya mba ndi ubwo ndi mfite akazi kabiri. Ubwo nzajya ngira igihe cyo kwegera Lionel, urumva, kugira ngo nyine gahunda nzishyiremo neza, n'igihe cyo gukora akazi nka boss. Anje, uri umuhanga. Umva, mbuze ikintu nakwitura mbese, aho umva nkubwire, nuzajya uba ugiye kuza ahangaha, uri kumva? Njye nzajya nkubwira ngo mbwira iti ikikugeza ahangaha nangahe, mutagire kera taxi voiture kuri Wow, chérie, ko naje n'amaguru. Akibaza umuntu Niyo mpamvu nakererewe kukugeraho. Ariko tekereza umuntu nkawe kwifata ukagenda n'amaguru. Yego sha, nyine hano ntabwo haparitse amamodoka turahembwa. Angahe? Ariko Mana yanjye. Sha nyine ntabwo turahembwa, kandi sinagombaga kugusuzugura kuko wari wambwiye ko nkeneye, nagombaga kwigomwa nkahagera. Umva nyine nkubwire, Ndakumva. wewe uzajya umbwira nkoreze itike ugiye kuza, kuko nkeneye yuko umba uba impande yanjye, sibyo? Ya, ndagukeneye cyane kandi ubyumve. Umva, nta mpamvu yo kwirirwa ugenda n'amaguru uziranye nanjye, kwirirwa utegatega. Umva, ugomba ubu ngera kugusiba, noneho ujye wambara neza kuko nk'uko wasaga none ubu bigiye kwikuba, ahubwo urahita uba umuzungu neza neza. Nanjye Kubyo wa uzansigira none- utwara utwo tuntu wasize. Yego ko Mana, utu ngutu gusa se simbizi. Umugabo wanjye azajya ambaza noneho ko nabikuye he, ariko ntagira ngo ntacyo urakora bimubwiye. Nawe mu kazi bite byaba ariko? Aha sha, nzamubwira ko boss yatwogeje sikari byose. Wow, ubwenge. Namenyanye n'umukire. Ahubwo Ndumva si ubu nta nishimye. cyaka ufite we sha, narwo twagiye mu magambo gusa sinakwakira, Mana yanjye. Sha nta kibazo Kandi nyine. iki? Sha ni ka citron. Ntabwo ujya usoma ku gahiye? Nakimenyereza sibwo nkazagakura he koko sha? Umva nkubwire, ndashaka yuko utangira kujya usoma ku gahiye ubundi. Urumva ntabwo tugiye gutangira kujya dusohoka, uri kumva? Ntabwo uraba wagera ngo ujye kumubwira iby'imitobe byanakubyibushya nawe bigatuma urenga aho ngaho kandi ugomba. Sha ni stress kubyibuha. Sha reka nyine, reka mbanze nkwakire nkuzanira ku gasitiro, ariko niduca hariya hepfo turi bwasome ku gahiye wumve reka icyiza twakoresheje. Ndagushimiye. Sha ni ukuri kandi urakoze, kamanze kwakire. Nimba ushaka ko tukwamamariza kuri filimi zacu, reba nomero kuri iyi filimi uduhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp tugukorere akazi kose. Inkunga rero tubasaba nk'abafana bacu, niba utarakanda subscribe, dufashe nukuri uyikande, kandi subscribe ikandwa rimwe. Kimwe yuko hari n'abafi kuri telefone zabo hari abanditse s'abonner. Ni ukuri nimubikora muzaba mukoze cyane, ni inkunga yanyu ikomeye.